Nawe umuhungu wanjye yaragukunze, ariko ndareba ahantu angize ngarandeba, ahubwo ndareba nta kibazo rwose, yaragiye kumukenera ahari yabiteguye. Roba! Niko papa yagiye nakubwira ngo dore ibyihesho. Kameme, muhungu wanjye. Ntabwo urabibona koko? Uyu mwana nawe rwose, none se n'udushyimbo wanumye iheshe ku gikuta se? Papa, niheshe ku gikuta. Iheshe ku gikuta, ubwo se umushyitsi urabona genda se? Papa, kaza mbikore noneho, ariko ku gikuta zuko amatafari ntajomba. Fata ibuye se, cyangwa ufate ibuye. Papa, urananyanga. Akara kagenda ubu, nta soni ugira ko n'udushyimbo se wanumye kugira ngo wenda ngerageze dushyire mu gakono, uyu mushyitsi atahe agize ikintu ukuntu yigenza. Umvira cya cyana rwose, nganyumvira koko, wagira ngo si oya, ngo cyarari isosi intoryi rwose. Papa, ndihanagura, ariko nari mvuga. Nyumvira rwose. Yewe, nari mvuge papa. Papa, none se umushyitsi aracyari aho ngaho? Arahari, ariko uri kugayika, uri kugayika mwana, kandi naramubwiye yuko igihe mwazaga namubwiye yuko rwose umuhungu wanjye rwose. Papa, ariko ntihanaguje ku gikuta rero. Nganyumvira koko, ni ukuri kw'Imana, umwanzi aragapfusha ahagaritse rwose, yewe data we. Ntihagaritse ku gikuta, papa. Nyumvira, ni ukuri kw'Imana, umwanzi aragapfusha ahagaritse, ngo ugize ute? Papa. Yewe data we, yego umuhungu akuse mwana koko, umushyitsi yaje kugusura, uragenda ukigira mu byawe, nkubwira nijoro ibintu wakoraga rwose, biriya bintu bikonje, nako biriya bintu bishyushye. Papa, nari mvuga ariko. Wari ugize ute? Nari mvuga. Ari kuvuga buriya, ari kuvuga. Chéri. Buriya yaragize. Ibyo bintu biri kuntukira ni ibiki? Chéri. Ibyo bintu biri kuntukira biri kureba. Izi ni inzuki ziri kuva hano, ntabwo humura. Buriya ntiwasanga buriya ari amavuta nisizera. Ubona umushyitsi ubwo, izi ni inzuki, nushaka ugaruke. Chéri, garuka, ni amavuta nisize. Hano twahamenye ibintu ibishunga by'imyumbati, ni inzuki nawe. Chéri, uragiye se? Mwana, ni inzuki. Ese papa, chéri aragiye? Ni inzuki. Aragiye, Mwana papa? wanjye, ndaje. Ese papa, chéri aragiye kubera iki? Ndaje nkubwire, ndaje. Papa, chéri, chéri wanjye. What is your gender? My gender. I'm a mechanic. Yari umuntu ngiye muhitamo 15, noneho ntabwo. None se wowe bimeze bite? Umuntu kugenda winuka winukira, byagenze ute? Wabwirwa n'iki wa muntu mvuye hano ruguru gusura ngo witwa chéri wanjye? Wagira umuntu ugiye muri toilette ngo akikuruza ku gikuta. Akikuruza? Niba yateraga ari chéri wawe se? Niba yateraga karabakasi, niba ari igipande cya sima, angezeho neza neza ngira ngo mvuye muri toilette. Ngo iki? Abachéri baragwira. Tumye ngira n'iseseme, reka nigendere. Ceceka, nanjye ubu numiwe, iseseme yanyishe. Ya. Ese telefone yanjye iri hehe? Telefone yanjye iri hehera? Renga nze mbe mpamagara chéri wanjye, mubaze igitumye agenda atanansezeye. Ariko papa. Karame, mwana we. Se ugiye hehe wowe, ko ndeba mwese mucikiye rimwe, ndasigara n'iki? Mwana wawe, ugira ngo singucike? Eh. Yewe data we, umva nkubwire ngo uransebeje, uransebeje. Ute se kandi? Data we, baciye umugani gakumiro n'umusuzi w'ifundi, ariko ntabwo ari uw'ifundi gusa. Umusuzi? Ni uw'abantu, ahubwo ni uw'abantu ibintu ukoze. Ese papa, nese Usebeje umukazana wanjye ko ukwita umusuzi gusa. Yewe data we, Ute se kandi? urenze n'umusuzi. Ahubwo Ahubwo n'ubu ngubu. Nangiye kukubwira kanze mpamagare chéri wanjye, mubaze igituma agenda atanseze. Yego. Se Umuhungu, bibahora? Narakwibyariye si ibyo bintu uko najyaga mbikora wowe. Chéri wanjye, bibaho koko, bibaho kweri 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 kweri. Ahubwo n'ubu ngubu rwose sinzi, niyo mpamvu mba meze gutyo, wagira ngo mbara basazi. Allô chéri, chéri, chéri. Katayifata se namarezo mwo kagira Imana. Mwana urahamukiye, ahubwo kanirebera akantu. Iki ndabona noneho amarezo Niko mwana, ibintu rwose ubundi koko kuzi Allô? ko nakubyaye, eh? Chéri, uri hehe ko ndeba ubugiye utansezeye, bimeze bite? Nimuvugana. Uri kumbaza iki? Ntabwo mba mpari. Ase chéri, we ubona ko kugenda utansezeye? Ubwo se bigenze bite koko? Arakubwiza ukuri. Ubwo se umuntu wikuruza ku gikuta, njye mwabuze imfashanyo se byibuze ngo mutereho agasima cyangwa akarabasasu? Iyi ngo iki, ngo iki chéri, ngo iki? Wari uzi ko uri gutera akarabasasu cyangwa wari uzi ko uri gutera igipande cya sima? Ngo iki? Nakubwiye ngo wari uzi ko uri gutera akarabasasu cyangwa igipande cya sima? Papa Nakubwiye ngo mwana wa, akira, akira, ahubwo nigende, uzajya ukora ibintu wawe.